Mama boy arateka, bamumenera akawunga, barara nta no guhindukira, barikomereza. Discipline nke. Wanzererezi we, barata ku mutwe. Mama we, bapfuye iki? Kawunga ya namba uno. Bimeze bite? Ni ku gasobanuye films.com. Si mwantumye ibihinde by'umwaka, aka nakazanye yaje hakurino. Imodoka nako gari ya moshi igize ikibazo. We, hano hantu turi ni Andhra Pradesh. Hano ni muri Andhra Pradesh. Chirala ji. Shirara, yego. ये ट्रेन रुक क्यों गई? Gari ya moshi se ko ihagaze? आगे मालगाड़ी पलट गई है sir. Hari gari ya moshi y'imitwaro yindi yari yakererewe, babaye baduparitse train निकल चुकी। kugira ngo tudakubitanira nayo muri Chennai. 4-5 घंटे और लगेंगे। Bigiye kudutwara nk'amasaha 5 gari ya moshi itarava hano, turashize. भूख लगी है। Ndashonje cyane pe. नाश्ता में Hari icyo kurya mufite muri gari ya moshi? अगले station पर load. Twagombaga kugipakira kuri sitasiyo iri imbere, bivuze ngo gari ya moshi ubundi zigenda n'icyo kurya n'icyo kunywa. Wahamilton. Ariko hari hafi hari akaresitora. Nimba umeze nabi, turacyafite amasaha nk'atanu gari ya moshi iparitse aha, aho kwicwa n'inzara bamwereka akaresitora ka make. Nshaka kwicwa n'inzara kanjye kwirira. Ni mu gaturage turi muri Andhra Pradesh. Kano gace bakumvisha neza, niko ka gace ndabamo ranatunga. Umugabo avayo yiyiciriye mu gace, inzara iramwishe. Baramubwiye ati nimba ushonje, hari imbere hari akaresitora, wagenda ukica isari karurira rye desa mélange ya byose. Umugabo aza hano kureba akaresitora, arisonze, yari yigiriye ku mazi, aza hano. Kumbe disi mama boy ari hano, mama boy mu karesitora ke. Mama bo. अम्मा। Mama bo. दाल रोटी मिलेगी? Waba ufite capati ra? नहीं मिलता बेटा। Nta capati uyu munsi dufite. Idli dosa. Ariko dufite kawunga मिलता है। na vada. गरम मिलेगा? Biraryoshye se? Birashyushye? Idli तो है ना अगर। Cyane, hano dufite kawunga imeze neza cyane n'ibintu by'ibituzi. Baza kumwarurira. अम्मा। Umukecuru, mama bo, umaze gusaza, buretse ngo ufashe. आप अकेले? Umusore aramufasha. आप Gute ukora wenyine, nta bandi bantu mukorana? बेटा। Arahari uwo dukorana, नहीं। ariko uyu munsi ntabwo turi kumwe. पेट के लिए तो काम करना पड़ता है। Maze igihe kinini ndi jyenyine niyitaho. Bamwaruriye kawunga, iriya si kawunga. Aza kwicara hano yirire kawunga, yarashonje shawo. यहाँ का तो नहीं लग रहा है। Ariko bisa nkaho uri mushyashya muri iyi karitsiye. Ugiye? King. Ngiye gutembera, kurira imisozi. Umusore ngo agiye kurira imisozi, kumwe abantu baba bagiye kurya amafaranga, burira imisozi. Atangira kurya kawunga ye, yinjiye mu byaro ngo agiye gutembera yurira imisozi. Kumba ari hafi aho hari amamodoka yaje, hari amamodoka yaje kuri resitora ya mama boy. Ni babarara babarara muri karitsiye. Man, reka tunywe agacyayi man, tuba twakoze. Uyu ari kurya kawunga yayinyinyira, mama boy arateka, bamumenera akawunga, barara nta no guhindukira, barikomereza. Discipline nke. Abarara bameze nkaho nta n'ikintu bakoze, bamumeneye ibiryo barikomereza. Baba bihutiye, uri mu nzira yabo barakugonga. Baza bipasa ibintu bya mama boy, nawe ako gatwarisha urebe. Bahindura hano, umugabo yarababaye, yarababaye. Baduhe n'ikibiriti sha, twinywera ifege. Zana ikibiriti wa gikecuru. Umugabo bamumeneye ibiryo, aza hano arabitoragura, atananduza resitora ya mama boy. Bamennye kawunga ye, yarababaye, nta nubwo bigeze bahindukira ngo bamurebe. Anna. Niko boss. Anna. Niko umve iki wewe wagipetiwe. गरम गरम इडली खा रहा। Narindi kurya kawunga yanjye ndyoshye। Idli गिर गई। Urayihirika irameneka। आपको सॉरी बोलना चाहिए ना? Wagombaga kunsaba imbabazi. Baramuseka. రే। Umva petit. A area. Ntitujya dutanga imbabazi, nta nubwo tujya tuzisaba. चल निकल। Ca wagipetiwe, nta makuru uba ufite. Anna. Umva boss, niko. क्यों बे? Iki? क्या चाहिए? Ufite ikihe kibazo? Ushaka iki wagipetiwe? मैं इडली खा Narindi kurya kawunga yanjye naguze desi, गिर गई। Uncaho urayihirika iragwa। Say sorry. Nsaba imbabazi. Sorry चाहिए? Urashaka ko tugusaba imbabazi? Baramusunika. किसके एरिया में? Ariko abantu uri kumenyera ubundi urabazi? कौन है रे तू? Urinde, uturukahe? Sorry चाहिए उसको। Ngo arashaka tumusabe imbabazi, we ntabwo azi ibyamamare ibyo turi byo. Baraseka. We, imbabazi ni agatafari kanjye. अबे हवा आने दे। Vano wanzererezi we, barata ku mutwe. Mama we, bapfuye iki? Kawunga uyavayo we we we. ये 2.5 kilo के हाथ की Amajyaruguru yose yumvishije uburemere bw'ikiganza cyanjye gipima ibiro 2.5, wumve. अब south देखेगा। Nicyo gihe n'amajyepfo ngo yumve imbaraga ziri mu kiganza cyanjye. Icyo avuga ni iki? Uyu mugabo ni umusitari muri za filime z'Abahinde bo mu majyaruguru, hamwe mujya mubona niho yafatishije. Hano yamanutse mu majyepfo muri za filime z'abanyagikabyo. Ati nicyo gihe ngo n'abanyamajyepfo mwumve imbaraga mfite. हाथ उठेगा ना, Iyo nzamuye iki kiganza, पूरा India Ubuhinde bwose उठेगा। buranezerwa. Sorry बोल। Nsaba imbabazi, nsaba imbabazi do do. Afite abonema n'abatayifite nababwira ngo muyigure bigishoboka byihuse, kuko mu minsi iri imbere n'ukuntu rega tuzagira dutya noneho rebe.